yego birashoboka kongera kubona abo twaburanye nabo birashoboka hari abana baburanye n'imiryango yabo ndetse n'ababyeyi babura abana babo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 ese imiryango yakongera igahura Cri du cœur d'une mère qui espère n'umuryango utegamiye kuri leta urabafasha mu kongera guhuza imiryango yatatanye ni mudufashe kubashaka Turiho turabakunda twizera ko tuzabona abacu umuryango CCMS ijwi ry'umubyeyi utihebye ukomeje guherekeza ababyeyi bashakisha abana babo batamenye irengero ryabo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 n'abari abana bashakisha imiryango bakomokamo dufatanije gukwirakwiza aya matangazo birashoboka ko umwana Jackson Nyanzoya na mushiki we Nyirahabimana Macumi babona umuryango wabo kuko bafite n'amazina menshi bibuka yabo mu muryango nitwa Nyanzoya mvuka i Burundi mu ntara cy'Ibitoki cya Rugombo amazina ababyeyi papa yitwaga Rugamba Ntwari mama akitwa Dragora Deute naburanye n'ababyeyi mfite imyaka 4 nabaranye nabo ku mupaka w'u Burundi n'u Rwanda icyangugu mvukana n'abakobwa batatu Arise ndetse na Ingabire na Nyirahimana Macumi nabaranye n'ababyeyi mu 1993 mu ntambara y'Abarundi ku Rwanda Day icyo gihe twahunze mu Burundi mu ntambara y'Abarundi kigiye mu 93 bamaze gufata radio y'u Burundi twarahunze tugeze ku mupaka ababyeyi turaburana nkomezanya na bashiki banjye tuzana mu Rwanda maze gutandukana n'ababyeyi ku mupaka w'u Burundi n'u Rwanda icyangugu twabaye muri Ofena y'icyangugu yabigwaga n'umubikira icyo gihe hari muri 1993-94 nyuma twaje gukomeza tujya mu Ofena yo ku Kibuye ndi kumwe n'abashiki banjye Ingabire Arise ndetse na Nyirahimana Macumi twabaye mu Ofena ku Kibuye nyuma yaho mushiki wanjye mukuru Arise ageze amahirwe abona akazi muri Asiheri ntabwo bashiki banjye twakomeje kubana mu Ofena yaho ngaho ku Kibuye yabagwaga na Padiri Martin Mashyambere iyo Ofena yo ku Kibuye yabaga ahantu bitaga kumubuga bashiki banjye bari barasubiye i Burundi ariwe Ingabire ndetse n'uwo bita Arise twajyaga baza kudusura rimwe na rimwe ariko nyuma yaho ntabwo bongeye kugaruka baranagarutse nabyo ntabwo nabimenya kuko bashobora kuba baragarutse Ofena yo ku Kibuye yarimukiye mu Ofena yo ku Nyundo Ofena yo ku Nyundo nayigezemo twayigezemo 95 bashiki banjye ntabwo twari ntabwo twari tukiri kumwe abo bakuru nakomeje kubana na mushiki wanjye unkurikira ariyo Nyirahimana Macumi twabonye Ofena yo ku Nyundo 95 kugeza 2014 Ofena yo ku Nyundo twayisohotsemo turi mu buzima busanzwe ubu tuba mu karere ka Rubavu mu mirenge itandukanye nkaba nasaba buri umwe wese wumvishije ubuhamya kandi wamenye amaze n'ababyeyi ko yahamagara umuryango wa CCMS kuri izi nimero mubona aha ngaho imbere yanyu murakoze nitwa Nyirahimana Macumi yumubona ni musaza wanjye Nyanzoya yambwiye yuko papa yitarwa Ntwari Rugamba mama kitwa Dragora Deote twari dufite bakuru bacu umwe yitwaga Ngabire undi yitwa Arise wagira icyamenya muri aya makuru dutanze yahamagara nimero za CCMS mubona imbere yanyu murakoze
nimudufashe kugira ngo icy'Imana izanye fils nawe azi amazina menshi ashobora kutuma abona umuryango we muraho neza amazina yanjye nitwa icy'Imana izanye fils icy'Imana izanye narigizwe n'ababyeyi bandeze naho fils iryo narigizwe n'ababyeyi banje naje bambwiye ko ari ryo zina banyise ariko nituzi neza ko ari byo kuko naje ntazi kuvuga neza izina ryanjye ngo nababwira ko nitwa Sisi bakavuga ni hagati ya Fisi na Fidei ababyeyi banjye twaburanye mu 1994 muri Jenoside yakorewe Abatutsi papa yitwaga Isayasi na mama wanjye yitwaga Patricia abantoraguye bambwira ko banyweye kuri Petite Barriere ya Goma nza nshaka rukundo akaba ari byo muza nkatekereza ko njye n'uwo mukobwa twaburaniye kuri uwo mupaka muto wa Petite Barriere uhuza Goma na Gisenyi nkaba nibuka ko aho twari dutuye ari mu gipangu cyegeranye na kaburimbo ariko mu rugo nkaba naragiraga agakinisho igikinisho cy'imodoka twakinagamo njye na Rukundo yari imodoka y'abana ariko sinzi niba ari igare bari baranguriye ry'uko ko nari mfite sima ku maguru sinzi niba nari naravunitse sinzi niba navutse mfite ikibazo ariko gusa icyo nibuka ni uko mu rugo nagiraga akamodoka twakiniragamo njye na Rukundo n'indi modoka yapfuye yabaga mu rupangu nibyo naba nibuka nagiraga njye n'uwo muvandimwe wanjye Rukundo abantoraguye nkaba naraje ndi kubabwira ngo nshaka murumuna wanjye witwaga Rukundo akaba ariyo mazina naje mbaza cyane kuko ibyo nibuka neza nibuka ko papa wanjye igihe tujya gutandukana nawe yaraje aradufata adukura mu rugo aho twari dutuye yaraje aradufata rero mu modoka tujya kurara ahantu muri sale gusa narinda umwana ntago nanze ibyo ari byo mu gitondo arongera araza aradufata dutwara mu modoka y'itagisi tujyamo turi abantu benshi nuko imodoka iza gukora urugendo rurerure cyane imodoka nimba yarapfuye nimba baragize ikibazo ibyo simbizi kuko papa yasohotse yirukanka n'abari bari mu modoka njye n'uwo murumuna wanjye yitwaga Rukundo tuza gusohoka tugeze hanze dusanga mama yicaye ahantu nko mu kabande avirirana amaraso ku maguru nuko ari kutubwira ngo twirukanke dusange papa wacu nuko natwe turanga tuguma iruhande rwe turi kurira hanyuma aza guhagarika imodoka ebyiri imwe iza kumutwara indi iradutwara njye n'uwo murumuna wanjye yitwaga Rukundo ubwo tuza kugenda muri iyo modoka bishoboke ko hari umukobwa twari dufite icyo dupfana kuko niwe wakomeje kutwitaho nibuka ko hari ahantu iyo modoka yatujyanye tujya kurara nabwo yari sale yari irimo abantu benshi nabwo tuza kurara aho ngaho tubyuka turi kugenda aho bita kuri Petite Barriere niho bajya banyereka ngo bankuye kuko icyo gihe nibuka ko twahageze turi mu kivunge cy'abantu benshi cyane kuko uwo mukobwa tuva kuri iyo sale twagiye amfashe akaboko ariko kuba ko twari turi ikivunge cy'abantu benshi cyane naje kwisanga ahantu hanjye nyine mbura umuntu nyine nziranye nawe abaje kundera bansanze aho ngaho ndi kurira ngo ndashaka Rukundo ndashaka Rukundo bansanga aho ngaho baramfata
bamfasha kujya gushaka Rukundo, turamubura, barangije baramfata banjyana muri famiye, nkurana nabo, mbana nabo, bakaba ariyo famiye mbana nabo. Rero nasabaga uwaba hari icyo azi kuri ayo mazina navuze, yaba kuri Rukundo, yaba kuri Patricia, yaba kuri Zayasi, nubwo ntazi neza ko ari byo, ariko ndabizi neza ko muri umunange yitwaga Rukundo. Kuri aya makuru maze gutanga, uwagira icyo amenya yahamagara kuri iyi nimero ya SMS iri kuri ekra. Murakoze, nimudufashe kugira ngo umwana Mediatrice Uwambaje Imana abone umuryango we. Muraho neza, nitwa Uwambaje Imana, ndi umwana ushakisha umuryango, ntuye mu karere ka Rubavu. Nabuze umuryango 96, mfite imyaka 2. Twaburaniye ku Nyundo ku muhanda hafi yo kuri materinete. Ababyeyi bantoraguye barambasaga ngo witwa nde, nkavuga ngo nitwa Uwambaje Imana Nyamoya. Barambasaga ngo twari dutuye, nkavuga ngo twari dutuye mu Kizayirwa. Umubyeyi waburanye n'umwana witwaga Uwambaje Imana Nyamoya, umuhanda ujya ku Nyundo hafi yo kuri materineti. Aba nsaba umubyeyi yaba yaraburanye n'umwana yatanga amakuru kuri iyo nomero y'imbere yanyu y'umuryango SMS. Murakoze, nimudufashe kugira ngo Celine Uwamurera abone umuryango akomokamo. Muraho neza, nitwa Uwamurera Celine, nkaba ntuye mu karere ka Rubavu, nkaba ndi umwana ushakisha umuryango, nkaba naraburanye n'ababyeyi 94. Abantoraguye bambwiye yuko bantoraguye ahahoze ibiro bya komine ya Rubavu, ubu ngubu hakaba ari ku biro by'umurenge wa Rugerero. Bambwiye ko aho ngaho kuri komine ya Rubavu habaga amahema yavuriragamo abazungu bakiraga impunzi zaturukaga muri Congo zimeze nabi. Abantoraguye bambonye ndi nyuma y'amahema ncaracara ndi mu ndira, nari ndi umwana mutoya ndi mu kigero cy'umwaka umwe n'igice, ntazi kuvuga kuko nari ndi mutoya. Ababyeyi bantoraguye ntibabashije kumenya amazina yanjye. Amazina mfite ubu nitwa Uwamurera Celine, nkaba narayiswe n'abo babyeyi bandeze. Bambwiye ko ibimenyetso bansanganye nari mfite imyotso mu gahanga no mu mugongo hejuru y'ikibuno n'indasago nyinshi ku nda. Uwaba yarabuze umwana wari uri mu kigero cy'umwaka umwe n'igice ufite ibimenyetso navuze, kandi bakaba baraburaniye ahahoze komine ya Rubavu habaga amahema abazungu bavuriragamo impunzi zaturukaga muri Congo. Mwahamagara nimero y'umuryango wa SMS muri kubona imbere yanyu. Murakoze.